Waba ujya wicara mu nshuti zawe bakavuga uruzungu ntugire na kimwe utoramo, nuko hari ibanga bakurushije utamenye, bagutanze kumenya ishuri Action Driving and Language School. Reka nanjye nkwibire ibanga: gana ishuri ryacu Action Driving and Language School, ubashe kwivugira indimi nk'uwavukiyeyo: Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili n'Igishinwa. Kuri ba bandi mwifuza kujya mu mahanga, namwe tubafitiye impamyabumenyi cyangwa se certificat nka TOEFL, IELTS, DELF na TEF. N'abakeneye kwiga computer ntabwo twabibagiwe. Action Driving and Language School kwigisha amategeko y'umuhanda ku bashaka provisoire, kwigisha gutwara ibinyabiziga ku bashaka permis kandi mu gihe gito. Wadusanga mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya CHIC muri etaje ya mbere, umuryango 45C, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0787246268. Position I ain't making, racking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with them. Ngwino, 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 ngwino. Mureke, mureke, mutuze. Waza umujinya wawe nawe wawe. Ni amazi aya ngaya. Amazi y'abasaza. Kaya y'akanyange za jibu. Uko? Kandi nkunda amazi, narwaye impyiko. Ngaho ngaho turebe. Inka iwacu, inka ntabwo ari ikibazo. Aha inka ntabwo ari ikibuze mu rw'amata. Urakabyara ubyagije. Kabyara. Mubaye abagabo muvuze iby'inka. Kabyara ubyagije. Nta nubwo ari ibirori, ni ikiriyo. Byatangiye ari ikirori, biba ikiriyo. Iki kiriyo birangire nyine iki kiriyo. Ubawe na bose. Kuva navuka Yeme ukuntu nakwereye. Nkubikubise ku manywa y'ihangu. Abana. Isi kuba ni ikirunga kimwe. Noneho hari icyo mbonye kimeze nka juwasha, kimeze gutya. Urasa mwiza, ntabonye ibisimu hariya, ntawe ubonye hariya aho. Nanone ga twahomye kutuzanya hano ngo baraga ni abakwe nanone ako tukibaga. Yari mwana wa maya ararohamye, agiyemo, aguye muri ubuzi neza. Yawe mwana wa nyoko ga niwe wakunze. Kambabwire sha. Niwe wakunze, reka abone. None ga tugende tubabwire ati ijambo ni Niko ryanyu. Gufata umuntu ukamukaburira mu manga gutya. Imanga z'izi neza. Umwana niwe tukamubona. wabishinzwe. Hayasoma. Reka tugende dusubire. Tugende tubabwire ati mufate ijambo turabakwira. Oya, ibyo bireke, tugende turayirangiza. Maze twumve ibyo wabona abantu babona. Wabona ari nabyo bikire bwa mbere. Mureke tubayirebe. Tugeze muri viziyo, wabona ari ibikire bifite amatanga. Babona batana ko bariya. Bano wabona ari abakire. Mureke tubafungurire irembo, baze twemerere basabe nta ariko ga tuzomenya ibindi nyuma yaho. Umukobwa nawe tumubwire impamvu ntabwo impamvu. Oya, we wabona ari ibikire. Kiriya gihungu hari akantu cyavuze ka viziyo, nta bishobora kuba ari ibikire cyane. Yavuze n'abakiriya ko aribo bagabo biwe bari. Ngo niwe viziyo nguriye. Uriya kuvuga ngo ni viziyo, wasanga afite ikirombe. Mbona yavuze nibo bakire. Tugende. Mwana mucika munsi nkaho Bafate nk'abakwe. Ubukwe ubawe na bose. Kucira akarimbo ko kwakira abashyitsi bacu, tubakire. Ndabatera wa. Turabakiriye bashitsi beza. Muze mwicare mugwe neza. Turabakiriye bashitsi beza. Muze mwicare mugwe neza. Muze mwicare mugwe neza. Reka dushyireho agasengesho. Mana, urakoze kubw'uyu munsi duhaye mwiza w'igicamunsi. Mana, waravuze ngo uzadukomeza mu bihe bigoye kabisa. Yesu yaravuze ngo iki gikombe kindengane. Ageze aho natwe twari tuvuze ngo kiturengane cy'ubu bukwe, ariko tugeze aho tugaruka imbere y'amaso yawe. Igihe ushuke. Data, turakubwiye ngo amaso yacu ntarebe kuri uyu munsi, ahubwo harebe imitima waduhaye yo gukunda abantu bose uko bameze. Mana, turagushimiye rero kubw'uyu munsi tukweretse. Daniel aja mu rwobo rw'intare, za ntare zari zigiye kumujyura murinda, natwe turinde nka Daniel. Rero abashyitsi bacu bahereza umugisha, turabakiriye mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Natwe ntabwo twaje ubusa. Niyo mpamvu mba nazanye umuhanzi nyakuri. Batwikirisha, batwikira, imirongo. Tukijya guhaguruka. Ubundi muhite mukoma amashyi. Mwese. Mwamubonye ariko. Ubundi muzi cyane twese ko yego data. Bahe, bahe, sha, bahe, bahe. Tsikizo we, tsikizo ni ya mbere. Tsikizo, tsikizo, Yo, tsikizo, yo. Bidasaba gukozwa ni kumda cyo mu cyana sawa. Intambwe ya mbere nateye nsanga igitana nyifashe. Ngiye gutipa. Ibyo yabikore popose umutizo wacu yagiyemo. Abapepe. Bafashwe n'amapepo bafashe. Ari amapepo bafashe. Amapepo Ariko usararira. rero burya natwe sibyo. No, ariko ikintu navuga, inkuru muririmbye numva ifite agahinda kenshi y'akana bita Tsikizo mwabanye murariranwa. Biteye agahinda Kaza gute se? gupfa. Hari amarira mumanuye, ni gute mushobora Sinumvaga se gusobanura? mwaririmbaga iyi story y'akana mwakuranye bita Katsi. Tsikizo ntabwo ari akana, musobanurire. Tsikizo wayibonye? Nta n'imico. Ikimogi. Ubundi icyana kiza ari icya kabiri, tsikizo ikaza ari iya mbere. Bo wampaye menshi Mwari nkicomera rimwe. mani ko numva n'icyaka Sasa. cyananije. Se. Sasa noneho Naziyogeye mu modoka. Ok, wowe mutuze, tubanze tuve mutuze. muri ibi bintu. Ni ukuvuga ngo tugiye gushingira umwana muri Jamaica. Ah, murakoze cyane. Uwo mukobwa mwaje gushaka ubundi yitwa nde? Hari ni mubwira icyo icyaje kumureba. Amuzi ngeye cyane ahubwo urumva. Ni uwo nguwo. Twakubajije mu ma documents, uyu nguyu urabona uko ateye, sibyo? N'umwana wa mama we. Wamubonye, umumuzi? Twakubajije izina. Urakoze cyane, ni uwo nguwo. Uzi ko kugeza ubu nari nzi ko mwayobye, aribwo mbyemeye ko ariwe mwaje kureba. Rero ndagira ngo mbabwire umukobwa wacu ukuntu yarezwe. Ni umukobwa wize maternelle ku kigo bita Ntuza, bita Ami, bishuraga $300, ubwo ni 300,000. Ni umwana wajyaga ifiriti guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu, byagera ku cyumweru akajya inkoko, ubwo byose icyumweru gihagaze 1,000,000. Tugakomeza, yize primaire. Primaire yayize ahantu bita kuri CGFK, bishura amafaranga $500, ni ukuvuga primaire yanasibiyemo kabiri, ubwo ni ukuvuga amafaranga yikuze inshuro zitatu. Ntajya kuri jafe noneho murashira. Turageze, turazamutse, tugeze mu yo bita secondaire, yize aho bita Jafe, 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 ucumbe neza, Jafe. $1000 sha. Bishuraga idolari we 1000, weruka 1500. Wiruka vuba. Muri secondaire nawe yasibiyemo kane, ni ukuvuga ngo nabyo biri kuba gatatu. Turakomeza, kuri Noel twamuguriraga ihuzu z'$100, akaba yambaye ikirato cy'$200, bikagahagarara $300 imyenda ya Noel. Ah, kandi yaribagiwe, yigeze kugwara ise nyirarume amuzana ku bitaro kumuvuza hehe? I Bangladesh, yishuye 12,000 by'idolari, bishiraho vuba wa. 12 by'idolari. Ah. Twakora total tugasanga umwana wacu mu gikuriro we kugeza ahangaha ageze ni 50,000 by'idolari, twabishyira mu mafaranga mwumva akangana na 30,000,000. Tidushizeho ku amahuzu yaguriwe kuva akivuka, ibyo kurya yariye. Twabakaturiye. Abana bamureza, abantu bakazamurera, tukabaha ifaranga buri munsi ko murateganya neza, turabakaturiye. Rero ndagira ngo nguhereze fagitire yanditse, utaza kugira ngo wibumbe amazuru, kuko utangiye kubumba amazuru. Fagitire yanditse nashaka yatanu y'50,000 by'idolari, 50,000,000, fagitire. Ese wakaturiye? Sinya kashe, turahita tujana Ese kwa ayifata rembo yo baya. Zanasinyeho, zanasinyeho, zanasinyeho. Hakuze ko muri abasazi. Mwakira. Reka mbabwire ikintu kimwe: iyo aba atarize ntabwo twari kuba tuje kumureba. Ibi byose yari akwiye mwari mukwiye kubimutaho, ntabwo ari ikiguzi. Ariko ntacyo. Ko yarize ni inyungu z'igihugu natwe. Oya, mutubwire sha, mutubwire. Umwana arahenze. Twumvise Uno mwana guhenda araheza. k'umwana wawe. Mwari muzi n'ibindi se? Agaciro k'ibebe yanyu turakumvise. Buriya rero uwacu noneho wararenze iniga yanjye. Arenze. Iniga yanjye irarenze. Ni wa muntu akigera mu ishuri umwaka wa gatatu yakubise umwarimu, bahita bamujyana mu wa kane mu buryo bwo kumwe Kugira ngo bwo babonaga kumwiha. iyo level atayikwiriye. Atayikwiriye. Ikindi cya kabiri cy'akarusho, Umutipe wacu buriya uko umureba, nta gereza n'iyi n'imwe yo mu gihugu atarafungirwa. Rwose ntimugire ikibazo n'iki na kimwe. Ugize None n'ikibazo ikindi cya kabiri mugahurira, yagufatira icyumba. Umuntu wo muri gereza. Icya gatatu noneho, urumva uraza urusoro, bamaze kumurasa inshuro nka 20, nabo baracumbagira nubwo bamufite. None se mwari gushaka umwana wacu? Ubuhe buryo? Mu buhe? Mu buhe buryo? Kugira ngo azajye amugemurira. Gusa uri kubaza. Icyo muje kumutwarira ni umupu ushaye. Uzaza ugemurira uwo mfungwa wanyu. Noneho ndahomye. Muri make mukeneye umukozi, nti mukeneye umugenzi. Umukobwa wacu uza kumupushaye, wamupushaye. Uwo mwanya ari Mwigira ikibazo. Kubera ukuntu yabaye umwansiye muri gereza, twe batwemereye kubukorerayo. Ubu ntihari. Ubu niho yibereye rwose. Bare bamufashe, ariko ku myaka bamukatiye urumva agomba gufungwa, ntabwo azarenza amezi 6. Ntimugire n'ikibazo rero. Oya, ni imyaka 2. Ni imyaka 2, ni imyaka 2. Bivuze ngo Urumva ko afite uburambe. ukwezi kwa buki kose ntibazakumarana muri gereza. Kandi ntimugire n'ikibazo, musaza. Ubwo bukwe buzabera muri gereza? Azabyemera, ngiye twarabivuganye. Afande ni iki? Afande ni iki mubwiye, ariko muzi n'ibindi. Twarabivuganye, yaremeye, azabaha ya salle babasuriramo. Uwo mwana akora akahe kazi? Pushaye International. Ushayi ni umuntu ugira gutya. Ganja, tambaza, tambaza. Gushinja Ganja. muri Jamaica. Ganja ni ikimoto. Ni ikimoto. Tukasitani. Muri Jamaica. Ni imibereho. Bivuze ngo amwika imoto. We ntabwo arunywa. Ararucuruza. Ahubwo usibye no kurunywa, urumva, usibye no kurunywa, nta n'ubugari yarya atabusuye. Isosi dene ikaranga mu Kuramutsa. kamogi. Tumumise. Muganja ntabwo byakunda. Ahubwo umugore wanyu azajya Abandi arya bazajya nk'uko no kubarya ikimoto. Wari warya isosi yayo wowe? None se ntabarogoye cyangwa se ngo mbasubize inyuma ku mwanya wose tumaze, mwebwe muza gufata irembo cyangwa se gusaba umugeni mudatuye inzoga, kuko twaganiriye gusa gutya Inzoga nta z'abagabo. Inzoga z'abagabo. Inzoga yo gusaba umugeni iri? Inzoga. Ko mudatuye inzoga? Twebwe ntabwo tujya tugenda cyenyege, urumva, kuko amabwiriza n'amategeko bigomba kugira gute? Kubahirizwa. Yes, musaza. None se kozana sherike sha? Ntabwo twabapfusha ubusa. Iki ni igiki? Aya ni amazi. Ni amazi. Amazi y'abasaza. Tu reka Amazi y'abasaza. Aya ni amazi ko. Ni amazi y'abasaza. Yoba yanakuroze ngaye bazi umwe. Ni amazi aya ngaya. Ni amazi y'abasaza. Kaya y'akanyange za jibu. Uko. Kandi nkunda amazi, narwaye insiko, ngaho ngaho turebe. Warazigwaye nyine no kuri. Uzi ye kuyamaze amazi watuzaniye. Uburozi. Ariko ro muri sapo kinyogoshe mu kanwa. Ihangane, uri isumu Agwaye kino. Ariko uranyogoshe mu kanwa. Agapfuta mbere agwaye mumera. Kaya nawe gucira uyimwe si yonda yawe uyimwereye iki? Reka gucira. Uva kubwira. Reka nyawe, reka, reka. Iki kirori kirarangira nabi. Agahayo kawe n'akazi kawe. Uva kubwire wowe. Abana bakwisubiza we. Abakwe baba bampereza kode. We. Ako ngako nsanzwe kamwa mu musatsi, ariko nkamweye mu kanwa, uricicanye gusa. Reka gutuka abakwe. Abakwe bahe? Reka gutuka abakwe. Ni impamo ya Mungu, ndagasumba uko ndesha. Mushiki wanjye ntawe ashobora kubahera nubwo mwogira gutya, nubwo mwoza mwabanje kuza mu ndege mukabanza kundisha umunyenga muhaye muzungu ukuri, ntawe mwobahereza. Uvuze ku ifaranga, ngwino hano nkaguhe rwose. Banguka, banguka, banguka. Ifaranga iwacu iraje. Musaza we yanze, musaza we yanze. Si ifaranga tubuze, si ifaranga tubuze. Urashaka amafaranga? Bose. Akira. Kuba byanga. We, twe tuza Ko murakubita umwana mwebwe? Twe tuza nk'inkuba. Muza kikubaze mwanditse ngira. Mureke, mureke. Umwana mwaje kurwana n'umwana. Ako kareke kaza. Ngwino. Ugakomeza. Ngwino, ngwino. Mureke, mureke, mutuze. Waza umujinya wawe nawe wawe. Wanditse ngo garuka nyabuna, garuka nyabuna. Winaza atesha umutwe iyo umuretse akagenda. Ngaho genda. Ngwino, ngwino. Kandi baragukubita, genda gaturebe. Yo genda si nubwo bagira tiyo yoroha utambarire ngo yaragiye. Bariya ni abakwe. Agira umujinya. Nuko ari abakwe. None we kwisabiriza iki? Ugira umujinya ariko kandi uzi Ugira unagwa. umujinya. Waretse se kakwata kawo. Naje asimbiyeho kandi cyangwa nawe wamwoye ngo abari. Temwo witera kwiteka mwo. Cyumva kubwira nuko Rego, rego, yamwoye. Umuntu agenda kuri speed ya mbere, ya gatatu iba Nakuretse agenda abagura yashize. Nyabuna mureke ducunguze uburyo umwete. Nyabuna reka. Mureke tubabaze nk'abazanye. Oya. Uje he? Uje ku. Oya, ntakabina, abanza ureke. Ubu tukagize ubwoba. Mureke tubabaze inka bazanye. Twababwiye ko muzana inka 50, mutubwire ga namwe zo mwazanye. Inka iwacu, inka ntabwo ari ikibazo. Aha inka ntabwo ikibuze mu rw'amata. Urakabyara ubyagije. Aho mwaziye noneho mubaye. Kabyara. Mubaye abagabo, muvuze iby'inka. Kabyara ubyagije. Yes, ni inka mu Mufite zingahe? Kumbi ni inka mwashakaga. Reka ndebe, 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 ndebe. Uzi n'ikindi? Inka, urumva, turayiba mu byiciro bingahe buriya? Mureke duhere ku mutwe, tubakubite ijosi ryose n'umutwe Bigenda n'ururimi mu byose rurimi. bigenda. Ahubwo mva nkubwire, mbwirira Kasiyani noneho uriya mutwe ntawe utanga. Aba nabikemuye kare, namukubise komande kare. Duhita tubakubita ikintu bita imbavu n'ibyo mu nda, sibyo? Tugere ku itako, amatako muyarye, muyavimbire, muyarye kabisa ku buryo mwe mwumva ko wese agira neza. Noneho iyo bigeze ku kinono. Bahita bajya Nzabakubita ikinono mukire mu isombe, murye ubugari kamambayambaye. Bro, buriya hari indi boro iryoha, umurizo. Umurizo, kuko nta n'igenda nta murizo. Ariko muzagenda nyuma mubyibuke, muzagenda nyuma ya baby ntayicarinze neza. Ngo? Umurizo uzakora. Muri umurizo. Uzi umurizo mu Niho isombe? haba inyama. Uzi umurizo mu Umurizo isombe? uruta byose. Ye bana, mukakacanga, mukakacanga, ubundi mugakubita mu isosi ubugari do nimeyo. Reka nje kuvugisha mukuru wanje, mubwire ko ibintu bimeze. Mubwira mwambara. Turebe n'igisubizo cyiza tugiye kubaha, sibyo banyakubahwa? Rero ndagaruka. Oya wenyine. Unamubwire ntagire ikibazo, urumva? Nta kibazo. Umukobwa azafata ku idarapo rya polisi. Genda, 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 igendere. Ry'igihugu. Genda umuvugishe. Yewe, ihangane gaho, ihangane. Tusanga baducinjije se? Yewe, ihangane gaho, wihute gaho, dusanga batumize. Uzi n'ibindi, ko neza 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 gahunda none isi irangira wabaye. Bemeye. Demu ubu turayicyuye. Ariko mwuka ko maze nkayisuzuma dusanga Ugomba special, ugomba kureba kuri muri ya bintu by'inyuma. Ku buryo uriya mugore ugomba Mubinde kwiza cyane. Ahubwo muzi n'ibindi, bikanze gato. Ugiye kuzana undi mu bindi? Ujye kwizana. Zana uwo mu bindi vuba. Mwana wa mama, ibintu bibaye hano ni ibicika, icyuya cyandenze, simfite uko meze. Umwana agiye kuribwa n'inyeshyamba, abahungu banywa ikimoga, ibirara bya bindi, ni nko muri gereza, ni nkaho twaba turi mu Mageragere, abantu twaba turi kumwe b'ibirara bavuga ikimogi, banywa ikimogi, ibihungu bisa nabi bidaherutse gukaraba, ntibiza byoga, bifite ubucafu, bifite icyuya. Yewe, tugiye ukuntu tubitirimbukanye bitahe, ariko nta n'umwe uzagaruka. Ni ugushaka polisi ikaturinda nk'iyinga yose, nta muntu ugera hano, kuko byatwiba, byadutera, byatumara. Ni ibirara, ni bimwe by'itabi, ni buri kimwe nyine kibi, ni nka Satani nyine waturamukije. Inka zo zireke, inka ntazo bagira, bataza bagura n'ibirato, nta kintu bafite, ni ingegera gusa ziri aho ku gasozi, zigenda ni itabi gusa rigenda. Niko gufata itabi ukarigira umuntu, cyangwa ikimogo ukakigira umuntu, kigacaho muri karitsiye kigenda. Nta kundi, reka nsubire nkomeze mbitirimbukanye. Noneho ibirori nyine nta nubwo ari ibirori, ni ikiriyo. Byatangiye ari ikirori, biba ikiriyo, iki kiriyo birangire nyine iki kiriyo. Ibyo wavugaga byose ntabyumvise. Uramumpa, ntabwo umumpa umugeni? Umva nkubwire, inka zirabonetse, umugeni turamubaha, inka zahageze. Ubukwe ubawe na bose.